hano ngira ngo rero muri rusange ntabwo umukino wari mubi twabonye adversaire mwiza ubona ko mu byukuri wafite amaze kumenyerana ari hejuru cyane mu buryo bw'imyiteguro ndetse na match fitness ngira ngo rero kuri twebwe twari kugira ngo turebe mu byukuri ko ekipi ihagaze physiquement abakinnyi ku giti cyabo ndetse na collective muri rusange kuko hari abakinnyi bashya twongeyemo birumvikana hiriho navuga ko ariyo yari match ya mbere bakinanye mu by'ukuri bari hamwe nabo bashya so kuri twebwe nubwo tuyitsinze ariko navuga ko yari match ikigaragaramo byinshi byo gukosora birumvikana ko ntabwo barabonana neza barumvana neza ariko nicyo cya match nk'izi ngizi ziberaho so muri make navuga ko ari umukino mwiza kuri ekipe nziza ya Kenya Police none nziza ni abakinnyi dusanzwe tuzi nk'umunyezamu wacu Onesime ngira ngo ni umuzamu mwiza wenda ntabwo twari tumuzi muri shampiyona hano ariko aho yakinaga yitwaraga neza umunyezamu w'ikipe y'igihugu y'u Burundi akaza Bedi ngira ngo nta byinshi umuntu yamuvugaho twese turamuzi Jibril ni umukinnyi mwiza Samuel Ndizeye ari kwitonda bose ni abakinnyi ngira ngo umuntu atashidikanya ku bushobozi bwabo gisigaye gusa ni uko amenyana n'abandi urebye Eric wavuye muri Espoir n'abandi bose bagiye binjira ngira ngo n'abakinnyi beza ntabwo navuga ko turimo kubagerageza ahubwo ni ukubaha gusa mu match kugira ngo bashobore gukora ekipi ntabwo turasoza dusigaje ngira ngo umwanya umwe cyangwa ibiri ariko ntabwo yarenga ibiri turacyareba cyane cyane kuri attack kuko ntabwo ibisubizo byinshi tubifite kuri attack dufite Didier dufite Mugenzi ariko dukeneyemo n'undi muntu umwe ushobora kuba ari umutypical striker ushobora kuba yabafasha mu by'ukuri nabo ni abakinnyi beza ariko just in case kuko nta champion bari ndende umuntu ashobora kuvunika umuntu ashobora kurwara umuntu ashobora kugira ibihano ibyo byose rero urabiteganya nibyo koko ariko birumvikana impamvu mutamubonye ni uko bitaracamo iwacu birumvikana ko na ekipe nayo iracyamwifuza hari byinshi kimwifuzaho birumvikana n'igiciro rero kigomba kuba kiri hejuru ariko nanone rimwe na rimwe igiciro gishobora kuba hejuru ariko sinabyiza ko cyaba kinini cyane paraporo y'ahantu aje cyangwa ahantu avuye ngira ngo rero turacyagerageza kureba aho twahurira niba koko igiciro gihari gikwiye cyangwa se ekipe nayo mu by'ukuri yaba ikimukeneye kuko ekipe yapfa kurekura umukinnyi itsinda ibitego byinshi birumvikana ko turacyarwana n'ibyo bintu byombi cyane byatangiye kugaragara muri pre-season biragaragara mu myitozo biragaragara hirya no hino kuna ama ekipe yashishikaye ku isoko ngira ngo twakwiye twazitega shampiyona iryoshye kandi ibereye amaso oya bizabafasha si ngombwa ngo nibo bizabafasha gusa nabo banyamahanga barimo kuza nabo bizabafasha kuko ntabwo baje gukina bonyine birumvikana bazakina n'abanyarwanda buri wese rero hari icyo azongerera uwundi irahari ejo turajya ingoma tuzakina na Etoile de l'Est ejo hanyuma dushobora no gukomeza gukina match indi ku wa gatatu cyangwa ku wa gatanu ntabwo turamenya ekipi iyo ari yo ariko muri kimwe dufite mu match nk'ebyiri cyangwa eshatu ntabwo amasezerano yanjye ararangira abakinnyi bo birumvikana hari abasoje hari abagiye deja kandi nabashimira akazi bakoze muri ekipi igihe bari bahari hari nabo twongera amasezerano hari nabo twarekuye wenda turacyari mu biganiro no kureba ko hari ekipe zitwifuzamo abakinnyi nazo turacyareba kuko niba byakunda tukabatiza mu bakinnyi so biracyashoboka kuko turacyafite effectif nini birashoboka ko hari abo tuzabongera gutizamo nanone cyangwa se ekipe twakumvikana nazo neza ndetse n'umukinnyi nawe ko nagomba kubigiramo uruhare hanyuma tukabareka bakajya gukomereza ahandi ibyo warumbaje ku mukuru w'igihugu yangira ngo yavuze ijambo ryiza rikomeye kandi ririmo impanuro nyinshi ngira ngo rero nta kinini narivugaho ariko abo yabwiraga ni twebwe ni mwebwe n'abantu bose barebwa n'umupira songira abantu uruhare rwacu kugira ngo mu by'ukuri twicare turebe ko hari icyo twakora kugira ngo ibyo byose bivugwa bivemo turahatana natwe ntabwo ngira ngo nakubwira ko tuzitabira gusa shampiyona ubu ekipe yose muri aka kanya wabaza yose yakubwira ko ishaka shampiyona ariko birangira n'ubundi twabona ekipe imwe gusa
iyo shampiyona itaratangira buri wese afite amahirwe 50 kuri 50 gutwara igikombe. So kuko apana twe rero ya ibyo bya ekipe itwara igikombe zita zizwi ntago narimbizi ariko ubwo icyo ko watwaye igikombe abayagikoreye kuko abayagitwaye abantu bose babona kuko abayagitwaye kose abayagitwaye kandi nta muntu aba yabujije kugitwara. So ngira ngo watwaye igikombe iteka n'iteka kirimwe na rimwe abantu bashobora kutabyumvikanaho neza kandi koko ntabwo bose bako bose ntabwo baba bafana iyo kipe yatwaye igikombe abatagitwaye rero birumvikana bagomba kubibona nabi. So navuga rero ko ibyo yavuze twese turabizi twarabyumvise niyo mpamvu sinjye wabikwizeza ariko niyo mpamvu navuze ko twese n'itangazamakuru banabyo naryo ugiye kuramo wasanga harimo uruhare rwaryo wenda umuntu atasobanura neza ariko narwo ruhare ya kuko ya ni byinshi ntabwo umuntu yakwirirwa bijyamo gusa umuntu wese ufite ahuriye na football n'amakuru umufana umuyobozi umutoza umukinnyi umusifuzi buri wese arawahurira na nayo makosa yose yagiye avugwa. Urakoze cyane. Urakoze.